gihe, niyo mpamvu ateguje, niyo mpamvu avuze ngo nyamuneka itegure kuko ndaje, dore ndaje. Kandi ibimenyetso birasimburanwa n'ibindi bimenyetso. Ibyo ngibyo mubimenye. Ibimenyetso birasimburanwa n'ibindi bimenyetso. Aravuga mu kwezi kwa karindwi ni ukwezi kudasanzwe imbere y'isi yose, ngo kuko hariho impinduka rwose zizakubamo kandi zizagaragara ku bantu ndetse n'ibintu. Niyo mpamvu abana b'Imana basabwa guhanga amaso ku mwami wacu kuruta kuyahanga ku bintu no ku isi, kuko hagiye kubaho impinduka zidasanzwe. Isi ni kanguke. Twebwe mu Kinyarwanda, iyi Bibiliya yahinduwe muri za 57 niho yageze mu Kinyarwanda. Nose muri 57 abantu bari bazi gusoma no kwandika ni bangahe? N'uyu munsi abantu barakiga gusoma no kwandika bakuze. Nose bari kumenya ibyanditswemo batari bamenya gusoma no kwandika, itari yashika mu Kinyarwanda. None se turavuga ngo nababwiye ko itorero nge mvukiramo rya DPR byaje mu Rwanda mu 1940. 1940 nta Bibiliya y'Ikinyarwanda yari iriho. None se abantu bico gihe basomaga iki? Wavuga ko bahinduwe n'iki? Ko nta jambo ry'Imana ryari rihari ngo abari ryo barisome ribahugure. Bahinduwe n'iki niba itorero ryaraje mu 1940, Bibiliya ikagera mu Kinyarwanda mu 1957? Nyuma y'imyaka hafi 20 abantu bari bazi gusoma ni bangahe? Iheri yo mu cyaro cy'Icyangugu ku ishyamba rya Nyungwe hafi aho ngaho, abo bantu bari kuba bajijutse ryari? Rero twese twemeranwa ko icyo gihe cyari igihe nyine Imana irimo gukora. Hari ugukonsiva, kugira inda, gutwita, hakaba n'igihe cyo kubyara umwana. Niba rero igihe cyo kubyara kigeze, twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu. Uyu ni umwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana, ijambo ryaguteguriwe kandi ni ijambo wateguriwe uhereye ku kuremwa kw'isi, kubera ko nta kintu na kimwe kiriho kimpanuka. Ibintu byose biriho biri mu mugambi w'Imana, kubera ko Imana iriho, yahozeho kandi izahoraho. Rero ni wa mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana, kandi ijambo ry'Imana duhawe muri iki gihe, nkuko natangiye mbibabwira cyangwa nzakomeza kugenda mbisubiramo, ni ijambo rikangura umuntu wese kugira ngo rihishure urubyaro rwa Kristo ruri mu isi, kuko Kristo aragarutse bidatinze. Jambo natumwe kugeza ku batuye isi no kubabwira ngo nimwitegure, kuko umwami Yesu Kristo araje, kandi ibimenyetso bigaragaza kuza kwe birihuta kuboneka. Aje gukora iki rero? Aje kureba umugeni. Umugeni ninde? Ni urubyaro rwe, arwo rubyaro rw'Imana. Urubyaro ruri mu mahanga yose, ruri mu isi yose, ku migabane itandukanye y'isi. Izina rya Yesu rishyirwe hejuru. Ni ukuvuga ngo umuntu wese agomba gukanguka aho ari hose, kuko agakiza karatwegereye kuruta igihe twizereye. Agakiza karatwegereye kuruta igihe twizereye. Twabonye ko gusohora kw'agakiza ari full deliverance, ni ukubohorwa byuzuye. Twabonye ko umwami amaze kubyara urubyaro ari ryo torero, yahise yimurwa, aragenda asubira mu ijuru, ariko hasigara umwuka wera. Uwo mwuka wera ni uri gukorera imirimo muri twebwe. Urubyaro Imana yari yaragambiriye kuva isi itari yaremwa, aho Imana iba mu muntu
igatura muri we, igakorera imirimo yayo muri we. Aricyo cyagambiriwe kuva isi itararemwa. Abakolosayi igice cya 2 ku murongo wa 9. Twatoranirijwe muri Kristo Yesu isi itari yaremwa, kugira ngo duhinduke urubyaro, tuba abana bisumba byose. Ubu ngubu rero turi urubyaro rw'Imana. Urwo rubyaro rw'Imana ruri mu isi, ari ryo torero ryo mu mahanga yose. Abo ngabo mukanguke, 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 kuko umukwaraje. Umukwaraje. Iki ni igihe cy'umukwe, umukwaraje. Ibimenyetso bigaragaza kuza kwe birihuta kuboneka. Ikimenyetso kizajya kivaho hazi ikindi. Ikimenyetso kizajya kivaho hazi ikindi. Nta kintu na kimwe kikiri ubwiru. Niyo mpamvu igihe cyose hajya kuzajya habaho ibintu bidasanzwe. Reka dusenge Imana mbere yuko twinjira mu nyigisho y'uyu munsi. Mwami Imana yacu, tugushimiye yuko uri hagati muri twebwe, kandi tugushimiye yuko imirimo yawe iri gukorekera muri twebwe. Tugushimiye ineza yawe, tugushimiye ubuntu bwawe, tugushimiye urukundo rwawe uri kugenda ugaragaza hirya no hino, kandi abantu benshi bari kugenda bakanguka, abantu bakumva, bagasobanukirwa, kandi buri muntu wese agakanguka mu rwe ruhande. Ushimirwe kubw'ubuntu bwawe, ushimirwe kubw'ineza yawe, ushimirwe kubw'urukundo rwawe, ushimirwe kubw'umutima wawe w'imbabazi ari gutumye umuseke udutambikira. Uhabwe icyubahiro kubw'ijambo ryawe ry'agaciro, no kubw'umuntu wese wumva, uzumva, ahindurwe naryo. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Ndashimira abantu bari hirya no hino bari gukurikirana ijambo ry'Imana. Igihe dutangiriye tumaze kubona abantu benshi, ntabwo nshobora kubabwira umubare wabo, bari ku migabane itandukanye y'isi, bari mu bihugu bitandukanye by'isi. Turabashimira kuko hari icyo ijambo ry'Imana riri gukora ku mitima yanyu, kandi namwe mukabigaragaza. Ndashimira abari muri Amerika, ndashimira abari muri Canada, ndashimira abari ku mugabane w'i Burayi, abari mu bihugu bya Scandinavia, Norvège, Suède, Finland. Abo bose ndabashimira, mugenda mugaragaza ko ijambo ry'Imana riri kuzana impinduka mu mitima yanyu naho muri. Ndashimira abari muri Australia, ndashimira abari muri Oceania, ndashimira abantu bari ku mugabane wa Amerika, yewe n'abari za Haiti. Abo bose ndabashimira. Ndashimira abari mu Bushinwa, abari mu Buhinde na za Philippine, bari kwakira ubutumwa bwiza, kandi bavuga ngo twiteguye kwakira umwami wacu Yesu Kristo. Abari muri Afrika, abari mu gice cya Afrika y'Amajyepfo, abari Zambia, abari za Malawi, abari muri Afrika y'Epfo, abari za Botswana, abari muri Kenya, abari Burundi, abari Tanzania, abari mu Bugande, abari hano mu Rwanda, yewe n'abari mu bihugu byo mu Barabu, abari muri Afrika y'Uburengerazuba, n'abari mu ihembe rya Afrika, abari muri za Central Africa. Abo bose turabashimiye, muri benshi kandi beza, turabakunda, kuko itorero rya Kristo riri hose ku isi. Kubw'ijambo duhawe muri iki gihe, tubazaniye ryo gutegura kugira ngo umwami Yesu Kristo aze asanga witeguye, kandi umwami ageze ku irembo, wabambwe ku musaraba. Ibyerekana kuza kwe birihuta kuboneka. Nta kindi rero tubereyeho, kandi turabashimira rwose uburyo mugaragaza ko ijambo ry'Imana ari gukora impinduka mu buzima bwanyu. Imana ibaha umugisha cyane, Imana ibaha umugisha. Turabana bisumba byose, isi n'ibiyirimo ni ibya data, natwe turabe. Imana ibaha umugisha, Imana ibaha umugisha, kandi si ukuvuga ngo ibaha umugisha, ahubwo muri abanyamugisha, mufite umugisha, mufite umugisha. Iki gihe rero ni igihe cyo kubera isi umugisha, ni igihe cyo kubera abantu bose umugisha, kubera ko ni igihe hari kubaho ihererekanya bubasha. Hererekanya bubasha, reka nkwereke urugero rworoheje. Iyo umuntu ari 5:59, isaha
ibiri kuvuga ko ari mbere ya saa sita, ariko saa sita zuzuye ibivuye muri mbere ya saa sita igiye muri nyuma ya saa sita, habaho guhererekanya ububasha hagati ya mbere ya saa sita na nyuma ya saa sita. Imana ishimwe cyane. Iyo rero hageze icyo gihe mbere ya saa sita imaze guha nyuma ya saa sita, ntabwo umuntu yongera gutekereza nk'uwa mbere ya saa sita, aho ugatekereza nk'uwa nyuma, nk'umuntu ugiye gutaha. Aravuga ngo ibyo ngiye gukora byose ndakora ngana ku musozo. Iki gihe rero ni igihe habayeho ihererekanya bubasha hagati y'urubyaro rw'umubiri n'urubyaro rw'umwuka. Imana ishimwe cyane. Urubyaro rw'umubiri n'urubyaro rw'umwuka. Urubyaro rw'umubiri rumaze igihe rwicaye ku ntebe, urubyaro rw'umwuka ruryamye hasi. Iki rero ni igihe hariho guhererekanya ububasha. Imana yacu ishirwe hejuru cyane. Ijambo ry'Imana kuva mu itangiriro kugeza mu byahishuwe, ikintu rigaragaza imbyaro ebyiri: urubyaro rw'umubiri n'urubyaro rwa Kristo. Kuva ku muntu wa mbere, urubyaro rwa mbere rwabaye mu isi, Adamu wa mbere, Adamu nuhahanuraga iby'urubyaro rwa kabiri rw'igihe cya kabiri. Imana ishimwe cyane. Urubyaro rwa mbere rwabayeho mu isi rw'umubiri, Adamu, kugenda ukagera kuri Yesu ubwe, ni urubyaro rwahanuraga urubyaro rw'umwuka rwagombaga kuza. Na Yesu ubwe yari mu rubyaro rwa mbere, yari mu bantu bo mu gihe cya mbere, kuko Yesu yarahanuye, yaje nk'umuhanuzi arahanura, ariko ahanura nk'umuntu. Niyo mpamvu igihe yabazaga abigishwa be uko bamwita mu bantu, ni Eliya, ni Yeremiya, ni umwe muri ba bahanuzi. Abahe bahanuzi bavugwaga, nawe ari muri abo bahanuzi. Yaje rero ahanura. Niyo mpamvu ibintu byose bivugwa, nidushaka dufata igitabo cya Matayo guhera ku murongo waho wa mbere ku gice cya mbere kugeza ku gice cya 28 usoje igice cya 27, kiriya gice cyose yari umuhanuzi uri guhanura ibihe. Nabo yahanuye ibihe nk'umuntu, nk'umwana w'umuntu, nawe ahanura ibihe. Ibyo bihe rero yahanuye, ntabwo nawe yarabihanuye nk'umuntu, nawe umwuka wari umurimo uhanura. Igihe rero kigeze arimurwa aragenda. Ntabwo igihe cyo kwinjoyinga umurimo yakoze cyari cyagera nk'ubumana. Nicyo gihe rero turi kwinjiramo igihe cy'agakiza kuzuye, kuzura kw'agakiza, cy'ubwiza bw'uburyo bwinshi. Icyo gihe nicyo turimo. Rero urwo rubyaro rwavutse mu isi, nirwo rubyaro ruri guhishurwa. Urwo rubyaro rw'Imana rwavutse mu isi, nirwo rubyaro ruri guhishurwa. Ababayeho bose kuva kuri Adamu ukaza ukagera ku bana be, ukagera kuri Nowa, ukagera kuri Aburahamu, ukazamuka ukagera ku bahanuzi batandukanye kugeza kuri Yesu ubwe, ni ikintu kimwe bavugaga. Imana ishimwe. Icyo ngicyo umuntu agomba kucyumva akagisobanukirwa. Haravugwa mu iki? Haravuga mu rubyaro rwa mbere rukomoka ku muntu rw'umubiri, hakavugwa n'urubyaro rwa kabiri rukomoka rw'umwuka, rukomoka muri Kristo Yesu. Haleluya. Urwo rubyaro nirwo rubyaro umwami aje kwimana narwo ingoma. Ibyo rero abantu bagomba kubyitegura. Nakubwiye ko ufasha abantu babiri batabona, umwe agahumuka saa 12 za nimugoroba, ukamubwira ngo ndashaka kuza kumbwira umunsi ukurikije uko wawubonye, nibigera saa 12 zo mu rukerera cyangwa saa 11 amaso yawe ari bwifunge. Undi ukamuhumura saa 12 za mu gitondo, ukamubwira ngo uraza kumbwira umunsi uko wawubonye, kuko nibigera saa 11 z'umugoroba amaso arongera afungwe. Bari abantu ukabahereza ayo mahirwe yo kuza kwerekana umunsi.
barangije ukabashyira hamwe, buri wese akakubwira uko umunsi yawubonye, ntabwo bashobora guhuza. Kubera iki? Kubera ko umwe aravuga umunsi akurikije uko yawubonye. Uwahumutse saa 12 z'umugoroba aravuga umunsi ashingiye ku by'ijoro. Uwahumutse saa 12 za mu gitondo aravuga umunsi ashingiye ku byo yabonye by'amanywa. Rero kubera ko abantu turiho iki gihe twavutse mu ijoro, twavutse ku rubyaro rw'umubiri, Adamu wa mbere, tuzi isi y'ijoro, tuzi isi y'ijoro, tudekiriva isi dushingiye ku ijoro, kubera ko ariryo twabayemo, ariryo twavukiyemo. Ariko urubyaro rwa kabiri ruje, arirwo rubyaro rw'umwuka wera, rugiye kudekiriva isi ubumana rushingiye kuko ari urubyaro rw'umucyo. Haleluya. Mu ijoro ikimurika ni iki? Mu ijoro hamurika ukwezi, hakamurika inyenyeri, ariko nta nubwo arizo zimurika, ahubwo zimurikirwa n'izuba, kubera ko bari mu ijoro, izuba akaba ryo rimurikira ukwezi n'inyenyeri bigakunda bikabona. Ariko ku manywa hamurika izuba, n'ubundi izuba rihora rivije iteka ryose. Ariko kubera mu ijoro uburyo isi iteye iba yizenguruka, hari aho bigera izuba akaba ryo rimurikira kwa kwezi n'inyenyeri, abantu babona mu ijoro bakabona ukwezi bakabona n'inyenyeri bakagira ngo nibyo bimurika, ariko haramurika izuba. Igihe rero kiraje aho hagiye kumurika izuba nyazuba, kuko ari igihe cy'amanywa, urubyaro rw'umwuka, urubyaro rwa Kristo. Nirwo rubyaro, nicyo gihe kigeze, nicyo gihe tubayemo, nicyo gihe turi kwinjiramo, nicyo gihe turi gusatira, nicyo gihe umwuka wera ari kumubarayizinga isi yose. Kuko ijambo riravuga ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana nibumara kubwirizwa nk'uko Imana ibishaka, ngo nibwo Kristo azagaruka. Ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana nibumara kubwirizwa nk'uko Imana ibishaka, nibwo Yesu Kristo azagaruka. Uraza kuvuga utese ko handitse ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami nibumara kubwirizwa nibwo Yesu azagaruka, nk'uko ibishaka bivuye? Ijambo riravuga ngo umwuka wera naza azabamenyesha byose, azabahishurira n'ibindi, urubyaro rw'amanywa. Rero ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana nibumara kubwirizwa nk'uko Imana ibishaka, Yesu Kristo araza. Iriro ni igihe cyo kubwira abantu iby'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, kuko umwana w'Imana ari hejuru y'ibintu byose, ntabwo umwana w'Imana ari hasi. Igihe cyarabaye rero, imyaka 1000 irashira, iyi myaka 2000 yindi izamo, urubyaro rw'umubiri rurongera rusa nkaho rufashe umurage, kandi umurage ni uw'abana b'umucyo. Igihe rero kirageze ngo umucyo n'umwijima bivangurwe, umwijima ugume ibumoso, umucyo ugaragara iburyo, ihene ibumoso, intama iburyo, kuko ni urubyaro rw'isumba byose, ni urubyaro rw'umucyo, ni urubyaro rw'abana bisumba byose. Abo ngabo nibo Data yiteguye guha ubwami, nabo ngabo Yesu Kristo aje kwimana nabo ingoma. Izina rya Yesu rishyirwe hejuru. Uraza kwibaza uti mbese ntabwo ibyo turimo kumva iki gihe bitandukanye he n'ibyo twumvise mu gihe cyashize? Reka dusome Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 9. Yesu akiza uwavutse ari impumyi, umurongo wa mbere, ngo akigenda abona umuntu wavutse ari impumyi. Umva uyu muntu, mbere na mbere kuvuka kwe ni impumyi. Ndagira ngo nkwibutse ko ibi byose Yesu avuga ni uguhanura, kuko ni umuhanuzi. Ari kuvuga ibya mbere, akavuga ibiriho, akavuga n'ibizaza. Ntabwo profete Yesu yavugaga iby'iki gihe gusa, igihe yari arimo, yavugaga iby'igihe kizaza, kuko ni umuhanuzi. Rero iyi mpumyi ari kuvuga umuntu muri rusange. Umuntu yavutse ari impumyi, avuka atabona, ariko muri we azi ko abona. Nicyo kibazo. Umuntu yavutse atabona ariko azi yuko abona. Agiye guca umugani rero, agiye gusobanura ibyabaye kuri uyu muntu, ngo abona umuntu wavutse ari impumyi.
ngo abigishwa baramubaza bati, mwigisha, ninde wakoze icyaha? Guhuma bisanishijwe n'icyaha, ngo n'uyu cyangwa n'ababyeyi be ko yavutse ari impumyi. Yesu arabasubiza ati, uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Nkwiye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa, bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora. Nkiri mu isi ni umucyo w'isi. Amaze kuvuga atyo, acira amacandwe hasi, ayatobesha kondo, amusiga ku maso. Aramubwira ati, genda wiyuhagire mu kidendezi cy'Isilowamu, hasobanurwa ngo yaratumwe. Nuko aragenda ariyuhagira, agaruka ahumutse. Abaturanyi be bamubonaga kera n'abamubonaga kera aho rasabiriza barabazanya bati, uyu si we wicaraga asabiriza? Bamwe bati ni we, abandi bati si we. Icyakora asa nawe. Nawe arabasubiza ati, nige. Baramubaza bati, mbese wahumutse ute? Arabasubiza ati, wa muntu witwa Yesu yatobya kondo akansiga ku maso, arambwira ati, jya Isilowamu wiyuhagire. Nuko ndagenda ndiyuhagira, ndahumuka. Baramubaza bati, ari hehe? Ati, simbizi. Uwari impumyi bamushyira abafarisayo, kandi ubwo hari ku munsi w'isabato, uwo Yesu yatobeyeho akondo akamuhumura. Tumanuke hasi ku murongo wa 16, ngo bamwe mu bafarisayo baravuga bati, uwo muntu si uw'Imana kuko ataziririza isabato. Abandi bati, umunyabyaha yabasha ate gukora ibimenyetso bingana bityo? Baramupfa. Nuko bongera kubaza uwari impumyi bati, ku bwawe umuvugaho iki ubwo yaguhumuye? Ati, ni umuhanuzi. Ariko abayuda ntibemera yuko yari impumyi agahumuka, kugeza aho bamariye guhamagara ababyeyi buwahumutse. Baramubaza bati, uyu ni umwana wanyu muvuga ko yavutse ari impumyi, none yahumuwe n'iki? Icyo ndi gushaka kuvuga aha ngaha ni iki? Nuko umuntu wese muri rusange yavutse yaremwe ari impumyi. Ntabwo kuba impumyi ari ibintu umuntu yakira cyangwa yakiriye avutse akuze. Uyu wavutse ari impumyi, mu bibazo yabajijwe harimo ikintu gikomeye. Abantu bose bamaze kumutererana, we atanga ubuhamya bwe. Iki gice cyose uze kugisoma cya 9, aravuga ngo, mu bintu nzi kandi nemera, ntabwo higeze habaho umuntu wigeze ahumura uwavutse ari impumyi. Mu byo twigishijwe, ntabwo twigeze twigishwa twumva ubuhamya bw'umuntu wafashe uwari impumyi akamuhumura. Uyu muntu wakomotse ku wa mbere wahanuraga uzaza ari we Kristo, avukana ubuhumyi. Uwaje agahumura ninde? Ni Yesu Kristo. Uwo nguwo niwe muremyi, ni Imana yamanutse mu mwuka, ifata ubuzima bwayo bw'ubumana ibwimurira mu nda y'umugore ari we Mariya. Aribwo buhanuzi bwari buriho, aricyo yari yarabwiye Eva mu Bitangiriro 3:15, ko ubuzima bw'Imana buzaza mu nda y'umuntu kugira ngo Imana izavukire mu muntu. Nicyo yari yaragambiriye, kugira ngo izaze iture mu muntu. Icyo ngicyo nicyo yakoze. Rero Imana ije mu isi yerekana urukundo rwayo. Reka nkosore iki kintu, ntabwo umuntu ari umunyabyaha kubera ko yakoze ibyaha. Dawidi icyo yavuze, yaravuze ngo naremanywe gukiranirwa. Profete Dawidi, naremanywe gukiranirwa. Ikigaragaza ko yaremanywe gukiranirwa ni iki? Umuntu yaremanywe gukiranirwa nuko icyaha yakoze. Ntabwo Dawidi yakoze icyaha cyo gusambana, oya. Dawidi yabonye Maraya, umugore w'umuhetikazi, muka Uriya. Ngo amurebye
ngo arimo kwiyuhagira, none se yiyuhagira agatambaye ubusa, yari yambaye ubusa. Ngo amurebye irari rirabyuka, aramuhamagara ngo aze baryamane. Bararyamana. Bakimara kuryamana, umugore aratwita. Amaze gutwita, Dawidi afata umugambi wo guhisha icyo cyaha. Biranga, biza kumuviramo kwica. Ariko nabyo ntabwo ari ibintu by'umubiri gutya aho ngaho, ni ubuhanuzi buhanura iki? Ni ubuhanuzi buhanura ko Yesu Kristo, Imana yasize ubwiza bwayo mu ijuru, iramanuka iza gushaka umuntu, iza gukiza umuntu ugereranywa na maraya. Imana ishimwe. Ugereranywa na maraya, umuhetikazi, umunyamahanga. Imana yavuye mu ijuru mu cyubahiro, iza gushaka umunyamahanga. Aricyo yabwiraga, iyo yaprofetizaga, yahanuraga kuri Isirayeli ngo ntimugashakane n'abanyamahanga. Abanyamahanga ni bande? Ni abantu b'isi, ni rwa rubyaro rw'umubiri. Iri kuvuga iby'umwuka, uburyo izabana n'umuntu. Dawidi rero nicyo ngicyo yakoze, yaremanywe gukiranirwa. Gukiranirwa yavukiye mu buhumyi. Reka mbabwire, nta muntu waba mwiza biturutse ku bushake bwe. Ntabwo ubwiza Imana idusaba ari ubwiza bw'umubiri. Ntabwo ari ubwiza bwo kuba mwiza mu bitekerezo, gutekereza neza, kudakora ibini. Ntabwo ari ibyo Imana ishaka, saho Imana iba. Icyo nicyo kinyoma cyigishijwe isi. Icyo nicyo kinyoma cyigishijwe isi. Umuntu arakakubwira ngo ba mwiza, ukamubaza ariko ko umbwira ngo mbe mwiza, wowe uri mwiza? Umuntu arakubwira ngo, reka mfate urugero, pasitoro akavuga ngo mwarubyiruko mwe, mukwiye kwirinda gusambana, mukwiye kwirinda kunywa ibiyobyabwenge, mukwiye kwirinda ibi n'ibi. Ariko wagera iwe mu rugo ugasanga nibyo bihaba gusa. Pasitoro ubwira abantu abana babandi ngo babe beza, abatari beza. Pasitoro urugero utanga n'uruhe? Ibyo bintu rero ntabwo umuntu afite ubushobozi bwo kutaba mubi mu mubiri. Ndagira ngo wumve icyo kintu, kuko muri bwa bwiru Paulo yaravuze ngo mu bwiru butandatu yahishuye muri Timoteyo wa mbere 3:16. Icyambere avuga ngo Imana kwerekanwa ifite mu mubiri, ngo icya kabiri kuba umukiranutsi mu mwuka. Ntabwo Imana ikeneye ubukiranutsi bwo mu mubiri. Isi yo ifite uburyo bwayo ituma abantu bayikiranukira, ubyanga cyangwa ubikunda. Ifite n'inkoni, ifite n'amagereza, ifite n'ibindi bihano, ugakiranuka wanze ukunze. Ubwo bukiranutsi rero n'ubw'isi, n'ubw'umubiri, ntabwo ari ubukiranutsi. Ubwo ntaho buhuriye no gukiranukira Imana, kuko Kristo yaje ari umukiranutsi mu mwuka. Ubu buhumyi rero nibwo umuntu wa mbere yavukiyemo, niwe muntu wa mbere yaprofetizaga ko ari buzabyara umuntu w'umwuka, ariwe muntu w'umwuka wa none, ariwe turimo, arirwo rubyaro rw'Imana, arirwo Yesu aje kureba, arirwo aje gucungura, kuko ruvanzwe mu isi, ruri mu isi, ntabwo ruzwi. Abantu bararwitiranya, ariko n'abana bisumba byose. Imana ishimwe cyane. Dore ikintu rero gitangaje, iyi impumyi ngo imaze guhumuka, ndashaka ku murongo wa 24 wumve ngo nuko rero uwari impumyi baramuhamagara ubwa kabiri, baramubwira bati shima Imana, twebwe tuzi yuko uwo muntu ari umunyabyaha. Wumve icyo kintu, shima Imana, tuzi ko Yesu Kristo ari umunyabyaha. Icyo nicyo isi imaze imyaka yose yigishijwe gushima Imana. Imana ni ikintu rusange, ariko Kristo ahinduka umunyabyaha. Shima Imana ngo ariko tuzi ko Kristo ari umunyabyaha. Washima Imana ariko ukanga Kristo. Abantu benshi rero ab'umubiri bashima Imana ariko bakarwanya Kristo, ariko abana b'ubwami bashima Kristo kuko niwe ukora, niwe kuzura k'ubumana kose kuri muri we. Gushima Imana ni kita rusange. Religion zose zihurira mu gushima Imana. Ikintu cya humanitarian, cy'ubugira neza, gukorera Imana,
ibyo bintu byitwa kugira neza ni ibintu biri muri natire y'umuntu. Gushima Imana, gukorera Imana, gufasha abantu, gufasha abakene, ibintu byo muri kamere gusa ariko bitabyara umwana w'Imana. Ibyo rero birakoreka mu isi ya none, yasi ya mbere kuva kuri Adamu wa mbere kugeza ubu ngubu turi kwinjira mu cyiciro kindi cya kabiri cy'urubyaro rushya. Nibyo ngibyo bibaho by'abantu bashima Imana, abantu bashima Imana ariko bakanga Kristo, bakarwanya Kristo. Reka uyu mugabo ari mu isomo rikomeye cyane. Igihe cyarageze ngo nawe arabasubiza ati, niba ari umunyabyaha simbizi, icyo nzi ni kimwe, nuko nari impumyi none nkaba ndeba. Bamubaza bati, yakugenje ate, yaguhumuye ate? Arabasubiza ati, maze kubibabwira ntimwabyumva. Icyo mushakira kubyumva bwa kabiri ni iki? Mbese namwe murashaka kuba abigishwa be? Baramutuka baramubaza bati, ni wowe mwigishwa we, ariko twebweho turabigishwa ba Mose. Abigishwa ba Mose. Mose ni ikintu rusange cyo kwigisha umuntu kuba mwiza, kuba mwiza, gushima Imana. Umuntu wa mbere, amategeko ya Musa ni amategeko afasha umuntu kuba mwiza. Twebwe turabigishwa ba Musa. Isi dufite none ni y'abigishwa ba Mose, ntabwo ari isi y'abigishwa ba Kristo. Ngo tuzi yuko Imana yavuganye na Mose, ariko umuntu ntituzi aho yaturutse. Umva, reka simbuke aho nshaka kugera na none. 35 34 ngo baramusubiza bati, wowe wavukiye mu byaha bisa, ni wowe utwigisha? Bamusunikira hanze. 35 ngo Yesu yumvise yuko bamusunikiye hanze, aramushaka. Amubonye aramubaza ati, mbese wizeye umwana w'Imana? Unyumvira icyo kibazo kiremereye. Ngo Yesu yumvise yuko bamusunikiye hanze, aba ari we ujya kumushaka. Erega ntabwo ari twebwe dushaka Imana, ntabwo ari twebwe dushaka Kristo. Kristo niwe udushaka. Aho rero niho tugomba gukangukira. Kristo niwe udushaka, ntabwo ari twebwe dushaka Kristo. Ngo yumvise ko bamusunikiye hanze, noneho ngo ajya kumushaka. Aramubaza sasa ngo, mbese wakwizera umwana w'Imana? Uzi yuko yari atari yizera, yari atarizera. Hari faze ya mbere yabaye mu isi yo kumenyekanisha imigambi y'Imana, prophetic time, igihe cyo guhanura. Gihanura iki? Gihanura Imana izaza mu mubiri. Icyo ngicyo kirasohora. Icyo ngicyo ni iyi myaka yose kuva Adamu wa mbere yabaho kugeza ubu turi kuvugana. Nicyo kintu cyagiye kivugwa muri iyi myaka 2000 ishize. Hamamajwe noneho Yesu Kristo. Mobilisation ya Yesu, mobilisation ya Yesu, mobilisation. Bibiliya irandikwa. Twebwe mu Kinyarwanda, iyi Bibiliya yahinduwe muri za 57 niho yageze mu Kinyarwanda. Nose muri 57 abantu bari bazi gusoma no kwandika ni bangahe? N'uyu munsi abantu barakiga gusoma no kwandika bakuze. Nose bari kumenya ibyanditswemo batari bamenya gusoma no kwandika, itari yashika mu Kinyarwanda. None se turavuga ngo nababwiye ko itorero nge mvukiramo rya ADEPR byaje mu Rwanda mu 1940. 1940 nta Bibiliya y'Ikinyarwanda yari iriho. None se abantu b'icyo gihe basomaga iki? Wavuga ko bahinduwe n'iki? Ko nta jambo ry'Imana ryari rihari ngo abari ryo barisome ribahugure? Bahinduwe n'iki niba itorero ryaraje mu 1940, Bibiliya ikagera mu Kinyarwanda mu 1957? Nyuma y'imyaka hafi 20 abantu bari bazi gusoma ni bangahe? Iheri yo mu cyaro cy'Icyangugu ku ishyamba rya Nyungwe hafi aho ngaho, abo bantu bari kuba bajijutse ryari? Rero twese twemeranwa ko icyo gihe cyari igihe nyine Imana irimo gukora. Hari ugukonsiva, kugira inda, gutwita, hakaba n'igihe cyo kubyara umwana. Niba rero igihe cyo kubyara kigeze, ntabwo ugomba kuresista ngo hari ibyo waruzi. Iyi mpumyi rero yamaze kuva kuri faze ya mbere yo kuba impumyi, ikora n'ibitangaza, irabwiriza, abantu baremera, abandi baratsindwa. Utekereze imyaka bishire mu gihe umuntu wumvise nibura wakoreweho igitangaza. Niki yakoze
urebe iyi myaka kugeza ku rwego ibyamukorekeweho bitsinda n'abafarisayo, abanyamategeko, abantu bibwira ko ari beza, abantu bibwira ko gukiranuka bituruka muri bo, arabatsinda, arababwira ngo jewe icyo nzi cyo navutse ndi impumyi. Ariko haje faze ya kabiri, Yesu aramubaza ngo mbese wakwizera umwana w'Imana? Niyo faze tugezemo. 3:6 ngo nawe aramusubiza ati databuja ninde nkamwizera. Nukuri ntabwo yarazi umuntu wamukijije, ntabwo yarazi umwana w'Imana, gusa yarazi Yesu uri aho ngaho w'umuhanuzi ukora ibitangaza, wahumuye umuntu utarigeze ahumuka, ariko ntiyarazi uwo ari we, ngo ninde nkamwizera. Ijambo ryaravuze ngo mbese bamwambaza bate bataramwizera, bamwizera bate bataramwumva, bakumva gute ari ntawe wababwirije, babwiriza gute ari ntawe wabatumye. Nicyo kibazo kiremereye, ninde ngo mwizere. 3:7 Yesu aramubwira ati wamubonye kandi niwe muvugana. Imana ishimwe cyane. Yesu arihishura, Yesu niwe wihishura, n'ubu niwe uri kwihishura, n'ubu niwe uri kukwihishurira. Arakubwira ngo emera yuko uri uwanjye. Ibyo birahagije, emera ko uri uwanjye nanjye ndi uwawe. Imana ishimwe. 3:8 ngo nawe aramubwira ati databuja ndizeye. Haleluya. Ngo databuja ndizeye. Faze ya nyuma ngo aramupfukamira. Wumve ibyo yakoraga byose, nubwo yari yahumutse atanga n'ubuhamya, yari atarizera, yari ataramenya uwamukoreye ibyo yamukoreye, yari atari yanapfukama amavi yose, kuko niyo papasi, niyo ntego y'ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza nuko amavi yose apfukama mu izina rya Yesu Kristo. Igitangaza gikoretse rero kigamije iki? Yesaya bihanura mu gice cya 53 yaravuze ngo ku murongo uhereye ku murongo wa 5 kumanuka hasi, aravuga ngo igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we. Donc igihano gihesha umuntu amahoro hagati y'umuremyi n'umuntu cyabaye kuri we, kugira ngo umuntu abone amahoro hagati ye n'Imana, nuko hagombaga kuba mu igihano. Icyo gihano rero cyaraje kijya kuri Kristo Yesu. Icyo gihano kibayeho dufite amahoro yose ku Mana, kuko turi abana bisumba byose, nta rubanza ruri hagati yacu n'umuremyi wacu. Nicyo ngicyo. Kuba rero Imana imaze kumanuka ikicara mu muntu, wa wundi w'umunyantege nkeya waremanywe gukiranirwa, umubiri waremanywe gukiranirwa, aho ngaho ushaka ko kuzura kwayo kose ariho kubonekera biturutse muri Kristo Yesu. Ibyo ngibyo ni ukubwira isi ngo turi abana bisumba byose, kandi uwo ni umurimo utaraturutse ku bushake bw'umuntu, uwo ni umugambi waturutse ku muremyi ubwe, kandi uwo mugambi wamaze kuzura. None bana bisumba byose aho muri hose mu isi, ndagira ngo witegure, nta rubanza Imana ifitanye n'umuntu ari we wese. Urubanza ni abantu barushyira hagati yabo n'abandi, barangiza bakaruprojecta bakavuga ngo ni Imana. Abo bantu bafitanye urubanza n'Imana. Igihe turimo, Yesu yicaye ku ntebe y'imbabazi. Iki ni igihe cy'imbabazi, ntabwo ari igihe cy'ibihano. N'abantu baterura Kristo bakamushyira ku ntebe y'urubanza kandi ari ku ntebe y'imbabazi. Iki ni igihe cy'imbabazi, iki ni igihe cy'imbabazi, iki ni igihe cy'imbabazi. Nta rubanza Imana ifitanye n'umuntu wari wese. Niyo mpamvu rero aho uri hose, icyo ukora cyose, nkubwira ngo ngwino wizere Yesu Kristo. Reka nkubwire, kubera ko ari igihe cyo gutandukanya inzaro, hari ibintu bigiye kuba mu isi, hari ibintu bigiye kuba mu isi, hari ibintu bigiye kuba mu isi, hari ibintu bigiye kuba mu isi. Ariko hari icyo mbwira isi, kandi inkunga yawe ni ugutanga iyo mesaje. Isi irayibwira ngo kanguka, dore umugoroba w'isi
we kumenyera kandi we gufata iby'Imana nk'ibitariho, kuko kuza ko Yesu araje, igihe cye kiraje cyo kwiyereka isi, ngo isi imenye ko ari we mwami waremye kandi washyizeho ibintu n'abantu, ko kuko atari umwami uhutiraho nk'uko abantu babigenza, akora mu gihe cye kandi agakora icyo yagambiriye. Ntabwo akoreshwa n'urusaku, ntakoreshwa n'igitsure cy'abantu ndetse n'amashyengo abantu bamushyiraho, kandi ntabwo akoreshwa n'uko abantu bamuhinyuye, ntakoreshwa nabyo, ntabwo akoreshwa n'uko abandi basuzuguye izina rye. Akora mu gihe cye, ariko icyo avuga ni iki? Nuko aduteguza akavuga ngo abantu babe maso kandi bitegure, kuko abantu bakabije umwami ngo akore, ntiyakora mu gihe cyo gukabya kwabo, kandi ntiyakora mu gihe cy'amagambo mabi bavuze imbere ye, ariko araduteguza akavuga ngo dore igihe kirasohoye, kuko igihe cy'umwambaro ushaje kirangiye rwose. Isi imeze nk'umuntu wambaye umwambaro ushaje, ariko hari undi mwambaro mushya, ari wo mwambaro wa Yesu Kristo. Uwo mwambaro niwo agiye kwambika isi yose, kuko isi niwe wayiremye, abayirimo niwe waturemye, n'ibirimo niwe wabiremye. Niwe mwami usumba byose, niwo mwami uri hejuru. Izina rye niryo zina riri hejuru y'amazina yose, niryo zina ridahinduka, niryo zina rihoraho. Amazina yose yo mu isi aribagirana akaza agatambuka, ariko hariho izina rimwe, izina ryitwa Yesu. Iryo niryo zina twahawe. Iryo zina rero riraje mu isi kugira ngo ryishakire icyubahiro. Nta muntu urishakiye icyubahiro. Muvandimwe aho uri hose, kanguka, kura amaso ku bifatika, shyira amaso ku bidafatika, hanga amaso kuri Kristo, kuko agakiza karatwegereye kuruta igihe cyose abantu bizereye. Kandi ngo umwami Imana ntabwo atiza isezerano rye nk'uko abantu benshi bibwira, ahubwo yihangana kugira ngo hatagira n'umuntu n'umwe warimbuka. Nta muntu n'umwe ashaka ko arimbuka. Nicyo gituma kwihangana kwabayeho. Habaho kwihangana. N'iki gihe niyo mpamvu ateguje, niyo mpamvu avuze ngo nyamuneka itegure, kuko ndaje, dore ndaje. Kandi ibimenyetso birasimburanwa n'ibindi bimenyetso. Ibyo ngibyo mubimenye. Ibimenyetso birasimburanwa n'ibindi bimenyetso, kuko umwami aje kwiba ingoma. Kubera ko ibihe bya mbere ari ibihe by'umubiri, tukaba turi kwinjira mu gihe cy'umwuka. Niyo mpamvu ibifatika rero bigiye kunyeganyezwa. Ibifatika byibwiraga ko biriho bigiye kunyeganyezwa kugira ngo ibitanyeganyega aba aribyo byicara. Niyo mpamvu muri uku kwezi kwa karindwi kuzaba ukwezi kudasanzwe imbere y'isi yose, kuko hari impinduka rwose zizakubamo. Kandi uku kwezi kwa karindwi izo mpinduka zizagaragara ku bantu ndetse n'ibintu. Umva icyo uku kwezi kwa karindwi umwuka urakuvugamo. Aravuga ngo ukwezi kwa karindwi ni ukwezi kudasanzwe imbere y'isi yose, ngo kuko hariho impinduka rwose zizakubamo kandi zizagaragara ku bantu ndetse n'ibintu. Niyo mpamvu abana b'Imana basabwa guhanga amaso ku mwami wacu kuruta kuyahanga ku bintu no ku isi, kuko hagiye kubaho impinduka zidasanzwe. Isi ni ikanguke. Iki ni cyo gihe cyo gukanguka, kuko umwami araje. Ndagushimiye. Imana ni guha umugisha.
kandi iki ni igihe noneho cyo kwizera umwana w'Imana kugira ngo ivi ryose rimupfukamire. Izina rya Yesu nishyirwe hejuru none n'iteka ryose. Amen. Ndagushimiye mwami Imana yacu, ndagushimiye kubw'ijambo ryawe, ndagushimiye kubw'abantu bose bumvise kandi bakiriye ukuri, kandi ukuri kubayoboye muri byose. Mwami Imana, ndagushimiye yuko abari mu mwijima bari kuva mu mucyo, abari mu mwijima bari kuvamo bakinjira mu mucyo. Ndagushimiye ko uwakoreraga imoso avuyeyo, ahubwo yamaze kwinjira iburyo. Ndagushimiye yuko wa wundi wari warahejejwe mu kintu cyitwa gushima Imana, ahubwo amenye Yesu Kristo ko ari we wenyine wo gushimwa, kandi ku isi n'ibiyirimo n'abayirimo twese turabe ari waducunguye, kandi kuza kwe kwegereje. Urakoze ko ibyo ngibyo bibaye, kandi abantu bose, amavi yose mu isi yose apfukamye mu izina rya Yesu Kristo, kandi ururimi rwose ruhamije ko Yesu Kristo ari Uwiteka, kugira ngo izina rya Data wa twese rihabwe icyubahiro none n'iteka ryose. Tubisabye Imana twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.